Fundi. Shaka kumbomora, nta kindi. Kubomora? Nta nyundo. Tugakora Nta ibintu nyundo. Oya, tugakora ibinyoni nyine. Ibi? Ukaje ukampobera. Ase nkuhoberamo iki, man wanjye? Ese wanze kumobera? Nkuhoberamo iki? Wanze kumobera wowe? Nimba hajemo ibintu byo kurwana, reka nkuhobere basi. Ngagira umuhobere nyine. Sha, muhoberana. Ariko njyewe ntanagukunze. Ase wandekura. Ndekura. Ase ndekura iki? Ase wandekura. Ese wakaje nkakubwira? Ndekura. Ese wakaje nkakubwira? Ase ndekura iki? Shavaye nkubwire wa. Ngabwise. Aya mabuno urayavugaho iki? Ndayavugaho iki kandi nigiriye mu kazi? Mbese ka nkubwire kandi. Ndamutse nkwaye akabizu wabyanga? Nta mafaranga wampaye. None Mana yanjye. Siko numva udashobotse. Wabwiwe n'iki ko nashoboye? Ibintu byose ndumva uri kunsubiza nabi, wavuze neza bazi. Mvuge neza nyine bitewe n'ibyo uri kumbwira bibi. Ase mukuru ashaka iki koko? Ndagushakaho iki se? Ntacyo uba wibwira mu rugo? Nibwira Twatetse iki? inyama nyine mu rugo, twatetse Nanjye mu rugo inyama kandi twatetse ifiriti. Hari ikibazo se? Nta kibazo kirimo. Wanyu inyama, natwe ifiriti, reka njye kuyirya rero. Oya, turajyana nyine mu rugo. Iwawe se? Turye izo nyama, sibyo se? Aya, reka njye kurya ifiriti yo mu Oya, rugo. Ifiriti twanageraho nkayiteka, nta kibazo, tukabikurikirana kure ko nubwo uri gatoya. Sha, ni byiza cyane, nabikunze. Seka nkubaze wa gahungu. Urikinisha. Wapi. Uri umutinganyi se basi? Wapi. None se kuki ibintu byose ndi kubikubwira uri kubyanga? Kuko numva ko bidashoboka. Ego ko Nyagasani. Byose nyine wabyanze. Cyane. Ego ko Nyagasani. Ukundi? Wakwa washobora. Ntashobora rwose, akazi ndakazi, ikiyede ndagikora, abafundi ndabahereza bakishima Kumva rwose. ubishoboye rwose, wambashe. Uragafite? Wambashe. Nakubasha? Uri itafari se? Oya. Uri ibuye? Wapi. Naguterura nkaguhereza umufundi? Shaka kumbomora, nta kindi. Kubomora? Nta nyundo. Tugakora Nta ibintu nyundo. Oya, tugakora ibinyoni nyine. Ibi? Ibinyoni. Ibinyoni? Ikibazo se yahaguruka saa 10? Se wa gahungu, ubu nta n'ikintu uri kubona we. Ubwo urahaze shaje. Ego ko Nyagasani. Mana yanjye, umuhungu uranuwa. Ega gahungu, Mana yanjye. Sha, ubanza akikinisha. Umuntu umwereka amabuno akanga kuyareba. Aha. Ariko rero kumva nangiye kwisubira. Hoya, tisubira. Inyama narya ntiwabona izuba. Inyama zirahari, kereka icyo udashaka. Hariho n'amakaroni. Arahari. Zenguruka turebe. Banza urebe, ubu ngenda rwose meze neza. Uraryoshye. Cyane. Urabyemera ahubwo? Aha mw'iki kirambaze. Wowe vipi, ko uri murankuru chéri na bene wanyu, ko nkubitangiye nawe turazirana vi? Cyangwa ukore ku bintu, banze wumve ukuntu bingana. Aya, winkoresha icyaha. Kora ku kaberezi. Kwibere aho ariko wincumuza ariko. Ntabwo nkucumuza, rero tugende. Ibyo byose mbikora nariye nahaze. Nyine urarya inyama, amakaroni arahari, yego ko na za boyiro byose birahari. Oya, Ubona muko mvuze have. iki? Uko have. Utaba ikigwari, utaba ikigwari. Oya. Banza urebe, oya, utancika. Se chéri, washaka kubwira. Hasi ndaza umbwira iki? Nta gatsima ugiye kumpa, urambwira umbwira iki? Byibuze se ubu ngubu wanareka nkanakurongora byibuze? Ko nta Ibyo rimwe bintu nabwo ubishaka nabikora. Mbishaka. Mbabarira, uhari ushobora kuba urinda umukobwa we. Hafi Umuntu ntabwo duhuriye mu nzira nakubwira ngo nkurongorwe tubyemere. Ntabwo ndinda, ahubwo ndindagamira. Mukoko mbanyibamba. Oya, harabura iki? Nakwemereye byose. Uraryoshye. Ego ko ndaryoshye kurenza uko ubitekereza. Oya, Juno se. Oya, ndumva. Akibinekira. Ndakubita umuntu ingumi y'akameme. Oya, tuza. Wari uzi n'ikindi kintu basi. Kumwumiramo ibi. Kimve ruhanga ndebera iki ngiki. Ako wowe ushaka ko nkuhobera ibyo gusa, ibyo ngibyo gusa. Nose wanze kumobera basi? Ako nkoberamo ibi. Wanze kumobera? Ako wanditse mana. Wanditse nese nkuhobere ku ngufu. Oya byihorere mana, ntabwo naguhobera ku ngufu. Nongere ngukubite nde ngo nise basi? Oya, ibintu byo kurwana bireke, ako sinawe guhobera ku gahato. Kumobera nyine. Oya. Ntabwo mbishaka. Se wigize ibiki? Urwaye sida. Ndwaye sida, nazanye agakingirizo. For real, for real. Karite ya Se wakaje ukamobera. Ase nkuhoberamo iki mana wanditse? Ese wanze kumobera? Nkuhoberamo iki? Wanze kumobera wowe? Nimba hajemo ibintu byo kurwana reka nkuhobere basi. Ngagira umuhobere nyine. Sha muhoberana nabi. Nese si bihagije ibyo si? Mobera neza. Urwaye sida. Ndwaye sida, nazanye agakingirizo. For real, for real, Karite ya urwaye mbere sida. ntago gashobora kugira ikibazo. Arwaye sida. Oya, ceceka. Arwaye sida. Urandeka ngende rero. Ngagenda. Arwaye sida. Tuvuga turacyabaho muri iki gihe, asize acanye umuriro ntiyanawuzimya. Aha tuzahurira n'ahandi. Njya imera neza ariko umobere. Ako si umukobwa agoranyira kasakumira. Sawa. Kandi imbere. Sawa ba. Ku buhungu bw'imbwa koko mana yanjye. Umuntu uramubwira ngo mobera, akanga akagupfubya. Wambwira ngo ndongora, akanga akagupfubya. Kamana ingegera zo, mana imbwa z'ubu ngubu.